yesi nongeye kuguha ikaze nshuti mukunzi kuri ubudahemukorana natwe umunsi kundi makumyabiri na mirongo itatu n'eshanu bya buri munsi tudukomeje kugira tukugezeho kubwije n'uko bukeye nibyagaciro komeza ubana natwe natwe nituzigera na rimwe tugutengwa mu kuguha ibyiza byose ndetse nandi makuru yose mashya bakomeje kugenda acaracara hirya no hino mu rwanda muri afurika no hanze ya afurika uyu munsi kuri itariki ya makumyabiri n'imwe mata bibiri na makumyabiri na kane imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibihugu biherereye mu karere ka afurika y'uburasirazuba byongeye gucika urundogoro byifata ku munwa bitewe n'amakuru ababaje cyane kandi ateye ubwoba ari guturuka mu gihugu cy'abaturanye mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo kinshasa n'ubundi uyu munsi kuri tariki ya makumyabiri n'imwe mata bibiri na makumyabiri na kane nibwo mu mujyi wa Goma wongereye kubera amahano ateye ubwoba aho rwose mu mujyi wa Goma habereye ibiteye ubwoba kandi bikomeye cyane habereye ubundi bwicanyi aho umusirikare wa leta ubarizwa mu ngabo za konki nshasa ifaridesi hivuganye rwose ku mugaragaro abaturage bagera kuri bane batanu gutyo b'abasivire yabishe abagira nabi cyane arabashinyagurira yabishe urupfu ruteye ubwoba kandi ruteye agahinda ni urupfu rwose rwatumye nawe magingo aya ngaya akorerwa amahano akomeye cyane ni aputeti n'ubundi z'ibikomeje kugenda bibera mu mujyi wa Goma gusa ariko si ayo makuru gusa hari kuko hari n'andi makuru atandukanye kandi menshi aho magingo aya ngaya ituriye imitwe itanu yitwaje intwaro yinjijwe muri wazarendo. ikindi kandi wamenya ni uko sadeke magingo ngaya yamaze gushyiraho ingamba nshya zo kurwanya inyeshyamba z'umutwe muventura aho leta ya kongo bivugwa yuko dorone imaze iminsi yaraguze yamaze kuzishyikiriza mu biganza by'ingabo za sadeke ikindi kandi ngo sadeke yaba yanasinye urupapuro ruyemerera kwinjiza indege z’indwanyi zizwi nka fayetajeti kugira ngo n'ubundi nazo zinjire mu rugamba rwo guhashya inyeshamba z'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu aya makuru n'ubundi yemejwe n'amashusho yagiye ahagaragara agaragaza meja jenero umunwa bisi jacob ukuriye ubutumwa bwa samedi arasi muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho rwose yemeje uburyo ki ubutuma bwa sadek butazigira buhagarara mu gihe inyeshyamba z'umutwe we 23 zitarirukanwa ku butaka bwa kongo k'inshasa ibirero byahise bikuraho urujo ku makuru iminsi akwirakwizwa ukumbu b'nkoranyambaga avuga uburyo ki uruzinduko rwa perezida seri ramafosa wa Afrika y'epfo ngo rwabo rufitanye isano Uh, no kuba ingabo za sadeke ziri gutegura kuva ku butaka bwa repubulika iharanira demokrasi ya kongo kinshasa reka rero duherimu ziri zingo zi aya makuru ndetse umenye byinshi birambuye n'ubundi ku makuru asobanura ingingo ku yindi ku bikomeje kubera mu gihugu cy'abaturanyi gusa ariko rwose sadeke yamaze gufata ingamba nshya zo kurwanya abarwayi b'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ngo rero ngo hakaba hari icyizere ngo cy'uko ingabo za sadeke ngo zizasoza ubutumwa bwazo mu kwezi kwa cumi n'abiri muri uyu bibiri na makumyabiri na kane rwose ngo hari icyizere cy'uko emu ventura izaba yasubijwe inyuma gusa ariko nubwo bimeze gutyo emu ventura nayo nayo hari imigambi ikomeye iri gutegura kandi ikarahabutaka iyo migambi yose igamije nayo gukaza ingamba zo kurinda uduce yafashe ndetse no gukaza ingamba zo kuba babasha kwegera imbere kugira ngo n'ubundi bafate indi mijyi itandukanye ndetse babashe no kwigarurira n'utundi duce dukungahaye rwose ubwo ndavuga imijyi ya goma ndetse no gukomeza urugamba ngo bagashyira mu bikorwa ya ntego bihaye yo gufata ubutegetsi bw'iki bakabushyira mu biganza byabo ikaze rero reka tubihere mu zirimo zingungu zari gukomeza kuba natwe byoroshye cyane gukora kuri sabusikarabe ni munsi y’iyi yifiteho nyabwo ikaze cyane n'ibyo koko waba warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo gakondo uvuramaruzi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe akavura ibitegano ndetse n'ibigaburano inyatsi ndetse n'akarande akemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsinu cishimiye haba ku bagore cyangwa abagabo ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaka akarusho aho waba uri hose ku isi tukugezaho imiti yacu kandi tukagwa serivisi nziza wishimiye ibindi bisobanuro hamagara muganga gakondo kuri nimero ikurikira zeru karindwi umunani itatu kabiri icyenda gatatu icyenda kabiri kabiri erega amagara araseseka ntayorwa kurikirane ubuzima bwawe hakiri kare hato butazajya mukangara ati reka n'ubundi duhere ku makuru asobanura iby'uburyo ki umusirikare wa fadese yishe abaturage bane nawe bamugira intere ikaba rero bizabereye mu mujyi wa goma umusirikare wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yakubiswe n'abaturage bamugira ineri baramutemagura nyuma y'uko nawe yari amaze kwica mu buryo bwa kinyamaswa abantu bane abarashe biteye ubwoba nshuti ibi byabaye kuri uyu wa makumyabiri na rimwe mata bibiri na makumyabiri na kane bibera ahitwa mu birere mu mujyi wa goma nihasobanuwe kandi icyo uyu musirikare yarasiye abo baturage byanatumye nawe rubanda rumwadukira rukamukubita rukamugira intere gusa ibimaze kumenyerwa n'uko rwose aha muri goma hakomeje kugaragara umutekano muke cyane uterwa n'abasirikare n'indi mitwe yitwaje intwaro ihabarizwa amashusho yashyizwe ku rubuga rwa ekisi agaragaramo umuntu uryamye hasi mu muvu w'amaraso bigaragara ko yamaze gupfa hanyuma hakanagaragara andi agaragaza abantu b'abasivire bafashe mu maboko undi wambaye ipantaro y'igisirikare cya congo bigaragara ko yakubiswe cyane ku buryo byasabye abo bari bamufite kumuterura bakamujyana mu modoka ya gisirikare kuko we rwose atashoboraga kwigenza habe na gato hari umwe rero mu babonye aya mahano bavuze ati abasirikare ba leta ya kongo bakomeje kwica abaturage biturutse ku kuba bafite inzara kubera ko badahembwa bari kwica abaturage kugira ngo babambure utwabo abandi bakurikiranira hafi kandi bibera muri kongo by'umwihariko mu burasirazuba bo bakavuga ko ibi byose ari umusaruro wo kuba iki gihugu gifite abasirikare badafite ikinyabupfura ndetse batanagira indangagaciro noneho bikaba biri kugaragara cyane bitewe nuko kuva aho m M23 ibashyiriye ku munego muri goma ubu buri wese rwose akaba asabwa gusama aye ubu rero ngo abasirikare ba leta bari igoma bari gusabisha ikintu cyose cyangwa bagatanga ubutumwa ubwo ari bwo bwose bakoresheje isaso kandi rirashwe mu cyico nta kintu ubuyobozi bwa gisirikare buyobora intara ya kivu ya ruguru bwari bwatangaza ku bwicanyi bw'uyu munsi icyakora mu minsi yashize bari bwategetse ko nta musirikare cyangwa undi murwanyi wemerewe gutembera muri goma yitwaje intwaro abaturage bane bishwe uyu munsi bahita biyongera ku bandi barenga mirongo ine n'umunani bose bishwe uku kwezi kwa mata bibiri na makumyabiri na kane bamwe baraswa nabasirikare abandi bakaraswa n'abo mu mutwe wa wazarendo naho abandi bagasangwa bishwe ntamenyekane ubu wabishe nk'uko byumva mu mujyi wa goma ubwicanyi bukomeje gufata indi ntera ndetse ibintu bigakomeza kuzamba ku buryo buteye ubwoba gusa ariko icyo wamenya ni uko uyu musirikare yabivuganye ku mpamvu magingo aya ngaya itaramenyekana habe na gatoya rero tukiri n'ubundi ku bikomeje kubera mu burasiro z'ubwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni uko magingo aya ngaya ituri imitwe itanu yitwaje intwaro yinjijwe muri wazarenda ibi rero bikahita bishimangira ubushobozi ndetse n'ubukaka ngo bwamaze kwiyongera mu nyeshamba zabazarendo zisanzwe n'ubundi zizwi zi zi. mu bikorwa bikomeye cyane by'ubwicanyi ndetse n'ibindi bitandukanye ariko nanone izi nyeshamba uh, za zabazarendo ahanini nazo ziri mu zifana fdrr aho rwose zigaragaza zigaragazayko zishyigikiye ibikorwa bya fdrr birimo no kuba zatera igihugu cy'u rwanda cyane ko mu minsi yashize izi nyeshyamba za fdrr zigeze kugaragaza uburyo ki rwose ngo zifite gahunda yo kuba zatera u rwanda aho zagiye ku mupaka zikigaragambya ndetse zikaririmba n'indirimbo zigaragaza uburyo ki ngo zigomba guhasha ingabo z'u rwanda ngo zijya muri repubulika ya hagutera ingabo mu bitugu inyeshamba z'umutwe wa m makuybirtatu nundi tutarinze kurondogora byinshi muzingo zi, kuri amakuru avuga uburyo ki wazarindo yabonye amaboko masha imitwe yakodeko eferepi fipike oto de pe oto de fense na mapi hahita hakorwa amasezerano y'amahoro ngo bagiranye na minisitiri w'ingabo jean Pierre bemba imitwe itanu yitwaje intwaro yashyize umukono ku masezerano yo guhagarika ako kanya imirwano no kwinjira muri Wazarendo aya masezerano yasinywe muri buniya imbere ya minisitiri w'intebe wungirije akaba na minisitiri w'ingabo wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo jean piyeri bemba ibi bizabaye kuri uyu wa gatanu amakuru dufite twamenye ni uko hari habanje guhurira ikinshasa hagati y'abayobozi bitwaje intwaro barwanira muri turi mu nama yahuzaga abakuriye imitwe ya wazarendo ibarizwa muri kivu y'amajyepfo n'iy'amajyaruguru iyo nama ikaba rero yabereye muri hiritoni hoteli iherereye mu mujyi ikinshasa iyo mitwe rero yitwaje intwaro irimo kodeco eferipi fipike oto de defense na mapi imbere ya jean pieri bemba yatangiye igira iti n'ubundi yose yatanze ubutumwa bugira buti twiyemeje guhita duhagarika imirwano hagamijwe amahoro hagamijwe amahoro banaburiye kandi ko abakoze ibyaha bose bazahanishwa ibihano bya gisirikare cyangwa amategeko jean Pierre biba wageze buniya mu gitondo cyo ku wa gatanu yahuje abantu mirongo itatu n'umwe bo muri iyo mitwe yitwaje intwaro kugira ngo baganire ku mpamvu intambara yubuye n'ubwo hari amasezerano y'amahoro yabanje muri iyo nama bimba yagize ati ntaje kumva no gusobanukirwa impamvu n'ubwo mwabyiyemeje mbere mukomeje kwicana hano muri ituri gusa ariko n'ubundi nubwo ibingibi bivugwa bivugwa yuko ngo iyi nama icyo yari igamije ngo ni iyo gushaka amaboko mashya n'ubundi agamije gutera inkunga abarwanyi ba wazarendo cyane ko n'ubundi kugira ngo binjizwe muri Wazarendo hatagamijwe ngo guhagarike imirwano ahubwo icyari kigamijwe muri rusange n'ubwo byacishijwe ku ruhande hari hagamijwe kugira ngo wazarendo ibone amaboko mashya ibone amaraso mashya muri make ayifasha gukomeza kurwana urugamba rwo kurwanya inyeshamba z'umutwe muventuwa ku ruhande rwabo abo bita ingabo z'igihugu cy'u rwanda kuko niko rero byifashe magingwayangaya mu yandi makuru rero wamenya ni uko magingwayangaya na none inyeshamba z'umutwe wa emuventuwa sa rwose yamaze kwikoma mu gatuza ivuga iti kwafatiye imyanzuro abarwanyi b'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ntabwo tuzigira duhagarika gahunda yo kurwanya emu venturo ibiro bigahita bikuraho urujijo ku makuru yari amaze iminsi acaracara ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bindi bitangazamakuru bitandukanye avuga ati inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu Uh, zigiye kubona amahoro biturutse ku kuba ingabo za sadeke zigiye kuva ku butaka bwa repubulika iharaniya demokarasi ya kongo ahubwo ibi ngibi umuyobozi wa samidiyaras cyangwa se umuyobozi w'ubutumwa bwa ari we Major General munwa bisi jacob yemeje yuko izindi ngabo za sadek zizava mu bihugu zari zaragiye gutangiramo amahoro zizaza zikifatanya n'abasirikare ba sadeke basanzwe mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ubundi bagafatanya urugamba rwo guhashya abarwanya b'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ikindi kandi bemeje yuko ngo ingabo za sadeke ngo zitazigira zidohoka mu gukomeza ubutumwa bwazo mu burasirazuba bwa kongo mu gihe y'amezi cumi n'abiri bahawe na repubulika ya demokarasi ya kongo mu kuba bamaze bamaze gusoza ubutumwa bwabo mu kugarurira amahoro n'umutekano burasazo bwa kongo ngo bazakomeza ubutumwa bwabo kugeza igihe bamaze guhashya abarwanya b'umutwe wa emu rero ibi ngibi byongeye gushyira akamwenyu ku basirikare ba faridese ndetse bishyira akamwenyu nanone ku baturage bashyigikiye ubutegetsi bw'ikinshasa ndetse n'imirwano ya faridese kuri emu venturuwa aho rwose bari bafite impungenge z'uburyo ki imirwano giye guhita ihinduramo isura mu gihe ingabo za sadeke zizaba zivuye ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya kongo kinshasa andi makuri rero ahari niuko ngo sadeke yamaze guhabwa za drone kinchasa ngo yari herutse kugura zisimbura za zindi M23 yahanuye aho sadeke rwose ngo ya ariyo yahawe ubushobozi bwose bwo kugenzura ibiguruka cyangwa se urugamba rwo mu kirere ruzajya ruhanganisha emuventura ndetse na efaride se kuri ubu ngubu n'ubundi sadeke niyo izajya igenzura kajugujugu indege z'intambara ziri mu isoko ya makumyabiri na gatanu dorone z'intambara za zindi za sehashi katire ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye n'ubundi birwanishwa mu ntambara zo mu kirere ibi byose bizajya byifashishwa hagamijwe kugira ngo inkeshamba z'umutwe mu ventura n'ubundi zigwanywe andi makuru rero twavuga yuko wenda amagingo aya ngaya akirimuha ariko nanone ari kwemezwa bitewe n'ibimenyetso bihari ngo ni uko ingabo za sadeke nanone ngo zigiye kubona ubufasha buzaturuka muri angura ni ubufasha bw'indege z’indwanyi zizwi mu bwoko zizwi zo mu bwoko bwa fayitajeti hakibaza ugutise niba angura yatswe ubwo bufasha mu gihe yaba yemeye gutanga ubwo bufasha iyo ntago izaba yamaze gushyira akadomo kuri ya gahunda y'ibiganiro ndetse no gushyigikira ibijyanye no gushakira amahoro n'ituze bwa bwakongo ariko hifashishijwe inzira y'ibiganiro aho kugira ngo hifashishwe inzira y'intambara ese ubundi ukuri nyako kwaba ari ukuri gusa ariko n'ubundi nk'uko byagiye bigarukwaho cyane mu bitangazamakuru bitandukanye bigaragazwa yuko sadeke yizeye ubufasha buzaturuka mu gihugu cyangwa bw'indege kugira ngo n'ubundi ikomeze ngo ishakire amahoro n'ituze bwa ubwakungu ndetse inagabanye ikibazo cy'ubuhunzi gikomeje kwiyongera ku bwinshi kandi ku buryo buteye ubwoba n'agahinda yandi makuru rero atandukanye akomeje kugenda avugirwa hirya no hino nuko hari n'andi makuru adasanzwe ari gushinjwa ingabo z'igihugu cy'u rwanda ngo hari n'ubundi ngo ingabo z'u rwanda zigera mu bikorwa bibera mu burasorazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kong kinshasa ingabo z'u rwanda zirashinjwa guha imyitozo abarwanyi b'umutwe wa mventrua ibireo bikaba ngo bibera neza neza ngo mu nyengero z'umupaka uhuza u rwanda na repubulika iharanira demokarasi ya kongo kinshasa ngo rero n'ubundi ngo ingabo z'u rwanda ngo ziha imyitozo abarwanyi ba mventrua ngo basoza guhabwa imyitozo bagakomereza n'ubundi mu birindiro byabo bihereye mu bice bitandukanye muri kongo kinshasa ngo kandi ibi ngibi ngo bitabihuzwa n'andi makuru yari amaze igihe avugwa ku ngabo z'igihugu cy'u rwanda n'ubundi ku bijyanye no kuba ingabo z'u rwanda zohereza ugoko bwinshi mu burasaza bwa kongo hari amakuru n'ubundi dukesha ikinyamakuru cya buroombage gusa ariko na makuru magingo ya ngaya twafata nkaho arayagamije gushimisha ubutegetsi bw'ikinshasa aho iki kinyamakuru gisanzwe ciho uh, uh, ikikinyamakuru gisanzwe cyandika inkuru zitanukanye zerekeye ubushobozi uh, bw'ingabo ndetse kikandika n'inkuru ni zerekeranye imbaraga z'ibisirikare by'ibihugu bitandukanye byo muri afurika ndetse no hanze Afurika cyanditse inkuru ikomeye cyane igaragaza uburyo ki u rwanda rushinzwe kuba kugera muri repubulika ya demokarasi ya kongo abasirikare babarirwa mu bihumbi bitatu aho rwose ngo abasirikare bari ku butaka bwa repubulika ya demokarasi ya kongo kuri uyu munsi wa none iki gitangazamakuru kivuga ko ari amakuru cyahawe n'abantu bo mu burengerazuba bw'isi aradifu kandi ishinjwa guhera imyitozo ngo ya gisirikare ny'ishyamba za mventuro mu kigo bivugwa ko giherereye hafi y'umupaka w'u rwanda na kongo aho rwose n'ubundi nk'uko nawe ubyumva ari iyo ngiyo mu majaruguru hejuru ngo y'ubwo bufasha guverinoma y'u rwanda inashinjwa guha M23 ubufasha bw'ibikoresho bya gisirikare birimo za drone ndetse n'intwaro zirasa indege n'ibifaro leta y'u rwanda inshuro nyinshi yakunze guhakana kugira ubufasha bwo ari bwose iha umutwe wa M23 perezida paul kagame mu biganiro bitanukanye nawe yagiye agirana n'itangazamakuru muzamahanga akabazwa niba u rwanda rwabo rufite ingabo muri kongo yasubije ko aho kubazwa icyo kibazo abamubaza batyo bakibajije impamvu yatuma u rwanda rwohereza ingabo ku butaka bw'iki gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo nti perezida kagame wakunze nanone kugaragaza ko kongo kugaragaza kongo nk'ikibazo ku mutekano w'u rwanda ahanini bitewe n'imikoranire ingabo z'iki gihugu zimaze igihe zifitanye n'umutwe wa fdereri bahuje umugambi wo gushaka guhirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u rwanda ubu ngubu n'ubundi niko byifashe niyo makuru mashya ahari ndetse ni bikomeje kugenda bivugirwa hirya no hino ndetse binagarukaho cyane mu bitangazamakuru bitandukanye niba wifuza gukomeza kwa natwe umunsi ukuntu mu zindi nkuru zitandukanye dutukomeje kugenda tugutegurira ndetse tunarushaho kukugenera wowe icyo usabwa nta kindi n'ukora kuri sabusikarabe kugira ngo ube umwe mu banyamuryango bacu bakurikirana inkuru za buri munsi dutukomeje kugenda tubagezaho umunsi ku wundi ndabashimiye cyane amahurima n'imigesha akomeze abane ni amwe cawacawu ibihe byiza cyane